umwuka mubi natwe watugeragaho nubwo twari turi abana. Ubundi buriya genocide ntago yateguwe 94. Genocide yateguwe kera nubwo twebwe tutabimenyaga ariko nyuma twagiye tubisobanukirwa. Yateguwe kera kuko twababaye kuva kera. Ndibuka yuko twajyaga tugira umubabaro, mama yajyaga tubwira yuko abana bacu b'abahungu babiri bakuru babataye mu ruzi bita Mbirurume. Urumva mama yavukaga ku Gikongoro aho bita hari komini Musanze, hari Musange. Noneho ubwo ndahaguma, igihe kiragera baza guhunga. Bahunga rero ndibuka twaricaye bandirimbira heza mu ijuru, bari bazi ko nzapfa. Ariko mbere y'uko bagenda nibutse, hari famiye imwe yaje ihahungiye ariko nayo itarahigwaga. Aho bari batuye Menyahari ngo ibisasu byarahageraga, baraza baza muri iyo famiye. Ndibuka ko uwo mugabo yambwiye igihe kimwe, arambwira ngo uzi ko ngo bari kumbwira ngo nkwirukane, ngo ariko ntabwo nkwirukane. Iyo famiye yaravuga iti wamukuye hano bazamukwicana kandi nawe uzabigenderamo, ariko we ntiyantanga nyine ntiyananyirukana. Noneho ahubwo bafata gahunda yo guhunga, ubundi harabanje hahunga abagore n'abana babo n'abagabo nabo, nyuma haraho baje kubona babona birakomeye barahunga. Icyo gihe rero bansezeraho, bo bari bazi yuko birangiye, yuko nyine ubwo ngomba gupfa, ubundi rwari rwaraciwe yuko umututsi wese agomba gupfa. Barandashe ku itariki 28 z'ukwa gatanu, nibwo bandashe nayo ndi kumwe n'abantu babiri b'abahutu, abantu babiri batahigwaga, duhagararanye gutya kuko nge ntihishaga. Sinzi ukuntu bene wabo, kuko urumva bari bamaze iminsi bandwaye, bavuga ngo bazatworosa Habyarimana, ko nge baranazaga bakavuga ngo ese ngo ibyangombwa byawe biri ngo ese uri muntu ki, nkabwa ninge ndi umwana w'Imana. Bavuga ngo irangamuntu yawe ni dore ngiye, ariko icyo banyita cyo ntimuragisanga mu irangamuntu. Ubwo ngubwo bakagenda nyine bakigendera, ariko urumva baza aho batwibikiye kuko baravuga ngo bazatworosa Habyarimana nibamara kumuhamba. Ariko ntago bari bazi umugambi w'Imana kuri twe, kuko bari bazi ko nta n'umwe uzasigara. Ubwo ngubwo kuri iyo tariki 28 nibwo bandashe ndi kumwe n'abo bantu bohereje isasu mu mutima. Imana irarideve yaritwara uko kuboko, yahise aritwara uko kuboko, ubukuno kuboko barandashe, kuno kuboko igufa riracika rimwe rijya igice kimwe kijya hasi ikindi gisigara hejuru, hasigaye nawe urabibona, hasigaye uhaka kabiri k'inyuma. Ni ibintu bigaragara, ni ibintu byigaragaza. Maze kuguca ndibuka barandashe nikubita hasi, nikubise hasi ndavuga ni Yesu we ndapfuye. Noneho numva n'abantu baravuze ngo yongo wa murokore baramwishe disi rembye singira kirengera, mfite agahinda kabanjye bishwe, nari nararangije kuba impfubyi. Nibuka ababyeyi banjye, nibuka abavandimwe. Nari mfite mama wankundaga ku buryo mana hari ibyo umuntu yibuka kumva nyine ubuze icyerekezo cyabyo, naho wabiherereza mu maparita agize umubiri w'umuntu, ibibazo byacu byubura ahantu wabiherereza. Birashyika nyine, urumva uwo munsi niho twari tubonanye wa nyuma, numvaga ariwo wa nyuma, sinarinzi ko aribwo bwa nyuma pe. Iyo menya ko aribwo bwa nyuma, nanjye hari ijambo ryiza mba naramubwiye, yenda nkanamushimira ko yambyaye, ko yandeze, ko yankundaga. Iyo mbimenya mba naramushimiye nanjye nkamusezeraho bwa nyuma. Buriya tugira intimba nyinshi, uko mutubona buriya tugendana intimba. Urumva gutandukana n'umubyeyi, umubyeyi ntiyarwaye, abantu barishwe, bishwe urw'agashinyaguro. Wa murumuna wanjye twabanaga nakubwiraga, bambwiye urupfu yapfuye bamurikize ku kibuye hariya, naho bishe abantu benshi cyane.
murumunange niho yarari yari umwana wikundira imana yari numuririmbyi ku kiriziya arangije rero bagiye kwisha mu cyumba cy'abapadiri bo ngo niho uko babigenje bagiraga ngo bafataga ibitusu bakabishyiraho esanse bakanyuza mu kirahuri bakabatwika barimo imbere bari barabatwitse rero babicira muri ibyo byumba we ntiyapfa ahubwo arashya ashya igice cyo hepfo ngo yaramaze kubura igice cyo hepfo ubwo rero n'amakuru nari mfite bamuhambye ari muzima nayo ni amakuru Imana yanyihereye twahuye n'umuntu warunze aransuhuza nibwo mbwiye ngo yarafungiye muri gereza yo ku Kibuye arambwira ati noneho tuganira ibyo ku kiriziya arambwira ati nitwebwe twajyaga gushyingura abantu bahariya ku kiriziya ndamubwira nti ese nta mukobwa wonye mu meza gutya na gutya nawe arashakisha arambwira ati disa tubona aramubonye atahubwo ngo twanamuhambye ari muzima oya njyewe byaratinze kuko mwihungabana nari mfite ihungabana rikomeye mfite intimba y'imbere nagiraga intimba y'imbere ko ndibuka hari igihe najyaga mva hariya mu mujyi twatekaga taxi igera hariya Kimicanga nkicara muri bisi ngatekereza hakaba igihe mba nkanuye gutya ariko mu bitekerezo nsinziriye nkikanga niba bisi yajyaga Kacyiru nkikanga yangijeje Kacyiru bavuga ati nimuvemo kandi nagomba kuba nasigaye Kimicanga ryo kuba ryo guheranwa n'agahinda niryo ryantegekaga yuko ntagomba gushaka umugabo nabane se nashaka umugabo w'ukwe nkabwerekande se nabyara umwana ko umuntu ajyana abana iwabo nazaberekande ese abana nazabyara bambajije ngo ababyeyi bawe babahe nababwira ngo iki icyo kikantera reka bihungabana naryo nabanye naryo rinyemeza yuko bitari ngombwa kumushaka kandi koko n'abana baranabimbajije na maze kugira abana bamaze guca kenge ariko ari batoye bajyaga bambaza ngo ariko mama ngo wowe ntago ugira papa wawe na mama wawe nizere ko mumeze neza nizere ko mukomeye cyane muri amahoro mwebwe mutameze neza by'umwihariko abatameze neza kubw'ibihe turimo byo kwibuka ku 29 jenoside yakorewe abatutsi ibaye mu Rwanda we utameze neza kubw'ibihe ihangane usenge wowe wasigaye uri wenyine uri impfubyi utagira umubyeyi udafite umuvandimwe ihangane kandi usenge ikomeze kuri nyagasani niwe mubyeyi buriya w'imbabare niwe mubyeyi udafite kivugira niwe mubyeyi w'umuntu wabaye uwari we wese kuri kamera zacu turi kumwe n'umubyeyi tugiye kuganira tuganira n'abantu nk'aba duha ubuhamya kubw'impamvu nyinshi zitandukanye hari kutubwira inzira baciyemo igoye ikindi hari abantu batubwira amateka ugasanga arayavuga ayagoreka cyangwa se aravuga ibiterekeranye n'ibyabaye ejo nibwo perezida yavuze uti uzagerageza guhisha amateka ariko bino bimenyetso ubwo yavugaga iby'abatanga ubuhamya n'ibindi bihari bigaragara ntawe uzabihisha ntabwo byashoboka tuganira n'abantu baduha ubuhamya kugira ngo twumve inzira igoye baciyemo tunakomeza guhamiriza abahakana jenoside yakorewe abatutsi ko yabaye murakoze cyane reka tubahe ikaze tuganire namwe ndatangira mbihanganisha kuko hari igihe tugera mu ibi bihe umuntu wari usanzwe ameze neza akakubwira ngo iyo tugeze mu ibi bihe ntago mubirungwa neza numva nyine hari ukuntu amerewe neza ndatangira mbihanganisha wenda tuba tuganiriye namwe mumerewe mutyo ariko ntabizi reka ntangire mbihanganisha yego bashimira Imana mu busanzwe Imana turayishima cyane cyane mu gihe nk'iki dukwiye kwishima kuko tuzi ibyo yadukoreye mu nzira y'umusaraba twanyuze ubundi abanyarwanda bamwe twanyuze mu nzira y'umusaraba nk'imwe Yesu yanyuzemo yankunda kuvuga ngo ibihe by'abatutsi bakorewe jenoside muri 1994 bijya bihuza n'imibabaro ya Yesu kuko mu gihe cyacu cyo kwibuka ibyacu
ni nabwo umunsi iminsi ngaruka mwaka ijyanye na Pasika ikunda guhuza ni kuba Kristo bose burya Pasika ni kuba Kristo bose madini yose ya Gikristo burya yizihiza Pasika ubwo rero amenshi kerekangira ngo abadive hari abadive menye batiziza Pasika ariko abadive nabo menya Pasika bayizihiza si sinza makuru neza noheri menya hari ariyo badakunda sinzi niba ari ukutayemera ntago nigeze nganira nabo ngo nkore ubushakashatsi ibintu ntafitiye gihamya sinya nkunda ku cyangwa mbe nabitangaho inkuru burya ntago biba ari byiza ubwo rero ni inzira y'umusaraba twanyuzemo na twahuje n'umwami Yesu kuyo nkurikiranye amateka y'ukuntu yababajwe nawe muri aya matariki n'ibi bihe mbona tubihuza kuko natwe twanyuze inzira y'umusaraba tuganira nk'uko namibwiye abantu ko tugiye kuganira ukaduha ubuhamya niyo nzira igoye w'isi y'umusaraba mwanyuzemo mwarimo hari n'ibihe mwabayemo hari ababitubwira nyine bitandukanye nuko ugiye kubitubwira biteye n'inyungu bagamije biteye n'ibyo bashaka mwebwe jenoside iba mwari mfite imyaka ingahe ngiyewe jenoside iba nari mfite imyaka 24 nari mukuru narinze ubwenge urumva nari muto ariko narinze ubwenge ni n'umuntu aba azi ubwenge uko byagenda kose ku kibi n'ikiza abazi ubwenge jenoside rero yatangiye urahagana hehe wowe ubundi jenoside yatangiye nageze i Kigali ku itariki enye mvuka i Karongi ubundi yenda sinibwiye abadukurikira nitwa Bazubagira Fidansiyene mvuka i Karongi niho navukiye niho nakuriye mfite umuryango mfite ababyeyi bombi mfite abavandimwe niho nakuriye hanyuma ku itariki enye z'ukwezi kwa kane nibwo navuye ku Kibuye ariko mbere yaho nk'amezi abiri nibwo nanone Imana yateguraga nabonye ari umugambi w'Imana ijambo ry'Imana rigera tubwira ngo kubakunda Imana ngo byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza rya jambo ndarikunda cyane nkunda kurikoresha kenshi kuko mu mezi nk'atatu nibwo naje i Kigali umuntu araza arambwira ati ngwino nshaka uburyo ngufasha ndebe ko azabona akazi ndaza maze kuza nari mpamaze amezi atatu nyuma rero ku itariki y'ukwezi kwa kane nibwo numvise byanze numva umutima uranze numva nkumbuye iwacu numva nkumbuye ababyeyi numva nkumbuye umuryango nyuma nshatse kujya iwacu ndagenda njye naketse yuko yari n'umugambi w'Imana Imana yagira ngo njye kubasezeraho nagiye njyayo ababyeyi turabona n'abavandimwe nari mfite bakuru banjye bashatse ndagenda ndabasura n'imiryango yabo mbese umuntu yakoraga ikintu kimeze nk'umwiteguro ariko witegura ikintu utazi icyo ari cyo ntago nari nzi icyo ari cyo nabitekereje nyuma nabonye igisubizo cyabyo nyuma byari nk'umwiteguro wo gusezeranaho n'abanjye ubwo rero ku itariki enye nibwo navuye ku Kibuye ndaza ahari ya Kimicanga ubwo twari tuhamaze nk'ukwezi nari mfite murumuna wanjye wigaga hariya muri apapa igikondo biba ngombwa yuko famiye yabagamo bitamukundiye yuko yayibamo yiga nibwo twaganiraga turagenda dufata agashamburete mu gipangu hariya Kimicanga hari umugabo umwe yari umuvugabutumwa ubu ni pasiteri turagenda dufata y'agashamburete tubamo ababyeyi bakajya batwohereza minerivare ye bakaduha n'ibyo kurya ngo nanjye nari ntaratangira guhembwa naho ngaho nyine twabaga icyo gihe rero uzi ko yenda wowe wari mutoya ushobora kuba utabizi warutaranavuka ahubwo uru ruhinja ubwo
Jenoside yabaye abana bari mu biruhuko abanyeshuri bari mu biruhuko ubwo rero abana benshi bagiye bagwa mu miryango n'uwo murumuna wanjye nawe yaguye ku kibuye ubwo ngubwo kurenye nyine ngarutse naraje nshyikira hahandi twabagana murumuna wanjye ariko ku itariki eshanu ngiye ngarutse nsanga ka kumba twabagamo nsanga wa muntu tubera mu nzu usanga yagashenye igipande kimwe n'ibintu byacu birimo ariko nkangira nkagaruka kuri rya jambo kuba yaragasenye nabwo nge nabibonyemo umugambi w'Imana wo kungirira neza akasenya nje nsanga nyine utuntu twacu twahindutse ivumbi nsanga igipande kimwe kirarangaye nibwo nagwaga mu kantu nyine ndababara hari abagabo ba harimo na murumuna we abagabo bari baraho ngaho babarokore bari bakijijwe ko nari umwana ukijijwe ubwo nibwo bazaga baramugaya baramuga bati wahemukiye abana ese uyu mwana urabona ararahehe yari mu bwoko budahigwa ese uyu mwana urabona ararahehe ku itariki eshanu noneho ba ubwo ku itariki eshanu nibwo yagashenye hanyuma ku itariki esheshatu ni ubwo ku itariki eshanu niba mbyibuka neza ubwo abo bagabo baraganiriye baravuga bati tugomba gushakira uyu mwana aho kuba ari tukazamushakira aho kuba nyuma ubwo bafata murumuna w'uwo mugabo yitwa Nsengamungu no baracyariho baravuga bati nagenda ajye kwa Nsengamungu bose barabarokore bari bubatse bafite ingo ngavuga ati nagenda ajye kwa Nsengamungu ejo tuzamushakiraho kuba ubwo uwo munsi hakaba hari ku itariki esheshatu banjyanye ku itariki esheshatu ndagenda nyine nshyikira muri uwo muryango mbabaye ku byo badukoreye turaryama bigeze mu masaha 11 numva wa mugabo wa hahandi naraye ari kumpumangira arambwira ngo umenye habaye kudeta ati ndi kumva hano mu mujyi hari kuvuga amasansu menshi kandi kuri radio hariho muzike classique ubwo ndabyuka duhagaze hanze nibwo amakuru yari yatangiye gusakara yuko Habyarimana yapfuye indege yahanutse ngo na ntaryamira w'i Burundi kunyine guko ngiye sinarinzi nibyo ari byo ntago nabitinzeho ngiye niberagaho ngaho ndi umwana w'umurokore kandi n'uburyo nari naravutse ntabwo ibintu by'amoko twari twarabitojwe nabonaga iwacu babanye neza n'abantu bose umuryango wacu wabanaga neza n'abantu bose ntago narinzi ibintu by'abahutu n'abatutsi ntago narinzi ivangura ntabwo narimbize kandi nikundiraga gusenga nari umwana usenga niberaga mu byo gusenga ibindi byo hanze nabyo narinzi ubwo rero tumaze kubyumva gutyo urumva abari baza makuru bakurikirana ibintu by'amakuru mu gihugu uko byari bimeze n'umwuka wari uriho nubwo nanjye narabibonaga hariho umwuka mubi kandi uwo mwuka mubi natwe watugeragaho nubwo twari turi abana ubundi buriya jenoside ntago yateguwe 94 jenoside yateguwe kera nubwo twebwe tutabimenyaga ariko nyuma twagiye tubisobanukirwa yateguwe kera kuko twababaye kuva kera ndibuka yuko twajyaga tugira umubabaro mama yajyaga tubwira yuko abana bacu b'abahungu babiri bakuru babataye mu ruzi bita Mbirurume urumva mama yavukaga ku gikongoraho bita hari komine Musanze hari Musange yari komine Musange niyo mateka mama yajyaga tubwira ubwo rero hari uruzi rwitwa Mbirurume abana be bakuru babiri babatayemo abana be b'abahungu urumva rero ayo ni amateka twakuriragamo kandi yaduteraga umubabaro babatayemo mbere ya 94 babatayemo muri 73 ubwo rero oya ntago ari 73 59
muri 59 noneho ubwo urumva uwo mubabaro twarawukuranaga kindi nibuka nuko muri 73 urumva nari mfite imyaka 3 muri 73 ndibuka ko aribwo bajyaga badutwikira tugatubona amazarashya ku misozi bakajyabuka ko ari amazu y'abatutsi bari gutwika niwacu ku buryo byahageraga ndibuka ko muri iyo myaka twajyaga turara mu rutoki muri ya mvura yo muri 94 bajyaga batwagiye kimwe twaraye mu rutoki hari ibyo bitenda mwe babana sinzi niba baravukiye Kigali niba ari hehe nk'aba bana bacu bavukiye Kigali ntago bazi ikidasese cyari cyo twagiraga badutwikiraga ikidasesa mu rutoki imvura ikagwa ikatunyagira twicaye Ikidasesa ni ikidasesa byari ibintu bimeze nk'inkoko inkoko yurayize ariko cyo cyabaga ari kinini ari Kigali bakibohaga mu bintu ntazi uko babyitaga cyabaga ari kinini banikagaho y'imyaka kiboshye mu bintu nabyo bitegereje nzagira ngo ni nk'imigano ntabwo nzi ukuntu babyitaga bintu basobekeranyaga ubundi byavaga mu biti bita umudasesa inkoko bakayita ikidasesa ntago mbizi urumva nari umwana kandi ayo makuru ntago ntitwabikurikiranaga sinari nzi ko nzagiraho ngo mbe umunyakigali nyine ayo mateka yibagirane ubwo ndagira icyo rero nicyo batworosaga mu rutoki mu kimbo cyo kuba mu nzu mbese insina nizo zabaga ari inzu tubamo muri icyo gihe bahigaga abantu urumva iyo mibabaro twayitangiye kuva tukiri abana ariko kuko tutari twarabitojwe tutari tuzi ibyo ari byo nyine twabibonaga gutyo aya mateka tuyakuriramo ababyeyi banyu barwanaga n'ibyo bintu ariko mwebwe bakaba batabasobanurira ati turi mwibi ngibi by'ukuri ntabwo bumvaga iwacu badusobanurira yego twarabibonaga ko bari gutwikira abatutsi twumvaga yuko baravugaga yuko nyine bari kudutwikira kuko turi abatutsi ibyo nyine tubibamo iyo mibabaro twayibagamo ariko no mu buzima busanzwe twabaga mu mibabaro twandibuka ko mu ishuri no mu ishuri twaratotezwaga mu mashuri twajyaga dutotezwa abana b'abatutsi kuma baraturyanira inzara ngo bariya ni abatutsi ubundi bajyaga baduhagurutsa mu mashuri bakajya baduhagurutsa ngo abana b'abatutsi nibahaguruke tugahaguruka nyine bakatubarura mwebwe guhaguruka mu ishuri bakavuga ngo abatutsi bahaguruke bababarure iyo bavuga ngo abatutsi bahaguruke wahagurukaga mu batutsi ubibwirijwe nande narahagurukaga kubera aya mateka twabagamo urumva twabonaga ukuntu turenganywa twarabimenyaga yuko baduhora iryo zina yuko turi abatutsi urumva natwe abana byatugeragaho twarabimenyaga niba urumva twumvaga abakuru baganira bakavuga bati bari gutwikira abatutsi hakurya habari gutwikira abatutsi na bonyine tukabibona ko iwacu nabo bari gutotezwa bakaba bafite ubwoba yuko bari bwicwe twarabimenyaga nta gihe bavugaga ngo abatutsi bahaguruke wenda wareba ko batari kubagirira neza ukaba wakaga kubahagurukamo ukavuga ngo reka nicarire oya ubwo bwenge ntabwo twari dufite kandi ntabwo twari tuzi imigambi yabo twumvaga yuko wenda buri igihe cyose kigira igihe cyacyo ni nk'uko ushobora kuvuga wenda tuvuge muri iki gihe cya none bashobora kuvuga bati abana ababyeyi bafite ababyeyi yenda bo mu cyiciro cya mbere ni urugero cyangwa mu cyiciro cya kabiri cyangwa icyiciro cya gatatu umwana yabazi yuko mu cyiciro cya gatatu agahaguruka cy'ubudehe cyangwa ni nk'uko bashobora kutubwira bati abana bavuka muri Gasabo nibahaguruke abana bavuka muri Nyarugenge nibahaguruke nkeka ko twe twabifataga nko muri ubwo buryo twumvaga ko ari ibisanzwe ariko ntago twabifataga nk'ibisanzwe cyane kuko urumva byaratubabazaga twarababaraga nta kuntu rero wari kuyoborwa yuko uri umututsi kandi uba muri iyo mibabaro twaranahitaga niyo twanatambukaga barabitubwiraga urumva niba muri gukina abana bakina n'abandi bana n'igihe banadutukaga
bavuga bati ibi ni ibyana by'ibitutsi. Ubwo rero urumva nta kuntu twari kuyoberwa yuko turi abatutsi kandi twarakomezaga dutotezwa twitwa yuko turi abatutsi. Ku buzima nyine tubukuriramo no mu ishuri nyine bajya baduhagurutsa gutyo tugahaguruka bakatubarura ntitwagatuza intego. Ubuzima burakomeza tukiga ariko tukiga nabi. Ndibuka ko njyewe nari nzi ubwenge ntago najyaga ndenga umwanya wa gatatu. Ariko twagera nk'igihe cyo gukora ikizamini cya leta nabwo baratubaruraga. Iki gihe bavuga yuko ari ugusosha sinibuka yuko na kera ariko yenda babivugaga. Ariko nago baratubaruraga bagashyiraho yuko uri umwana w'umututsi, uri umwana w'umuhinzi, uri umwana iki. Ibyo byose barabikoraga nironda karere, ironda koko nironda karere icyo gihe ryarakoraga. Noneho ubwo to byose nyine bakuzuza ayo mafishi bikagenda bizwi yuko turi abana b'abatutsi, niyo naba nzi ubwenge. Ariko kuko umwana w'umututsi atemererwaga gutsinda cyangwa no kubona ishuri ryiza, twabaga aho ngaho nyine tukajya tubura n'amashuri. Numva rero Jenoside ntago yateguwe 94, ahubwo ni ibintu byateguwe mbere. Ni ibintu tuntu ubuzima twagiye tubamo bw'imibabaro. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ni inzira y'umusaraba. Buriya niyo mutubwiye ngo tuvuge amateka yacu, muba mutugerageje turushaho. Nubwo bavuga yuko kuvuga ariyo nzira yo gukira, ariko twebwe turongera tugakomereka, turongera tukananirwa imitima, ibyo bintu byose bikajya bituremerera. Uretse ko Imana ijya idufasha nyine tukaho ubuzima bugakomeza. Ubwo aho ngaho nyine nari nkubwiye yuko byatangiye kera, bajyaga baduhiga bigeze muri za 90 igihe bafungaga ibyitso. Imiryango, bamwe mu miryango yacu barakubiswe, abaturanyi tukabibona, barimo batwigishaga bagiye bakubitwa, bagiye bafungwa. Mbese ibintu ubona hari n'abagiye banapfa baciye mu buzima bubi cyane. Ibyo byose rero twarabibonaga. Urumva wari umugambi wa Jenoside ariko itaragera ku ntego neza. Nyuma yaho icyo gihe nakubwiraga maze kugera i Kigali, ndibuka ko maze kugera i Kigali hari igihe kimwe nibuka ndi kugenda hano muri uyu muhanda umanuka ku Kinamba hariya bita Kaninja. Nari mfite ambaraje z'imihondo n'imituku n'imikara n'ubururu n'icyatsi zagiraga imirongo yarinye zarinye. Ndibuka ko icyo gihe nari narakijijwe, nigendaniraga Bibiliya muri ya mbaraje, nkora n'igitero. Kuko icyo gihe bari baratangiye kujya bategera n'abantu mu mayira, bamwe akabicira mu mayira. Icyo gihe cyari igihe cy'amashyaka. Ndibuka ko nahuye n'igitero, baranyataka barambwira ngo wowe uri bwoko ki, ngo ariko ubundi iki ni igiki, ngo zana ibyangombwa byawe. Ndibuka ko kuko twari twarigishijwe yuko abantu b'Imana nta bwoko tugira, nakijijwe 92 ko tugomba kuba abantu b'Imana, uwo muco mwiza barawudutoza. Hanyuma duhuye barambwa bati wowe uri igiki, ngende umwana w'Imana, ngo zana ibyangombwa byawe. Nkuramo Bibiliya muri ya mbaraje ndayibereka, ndababwira nti dore icyangombwa cyanjye ni iki ngiki, ngo dore da ngo kizanye Bibiliya. Ariko aho ngaho nahaboneye intsinzi, burya uko tugiye duhamya Imana, Imana nayo burya iba ifite uburyo iduhagararaho. Sinzi ukuntu, sinzi ikintu cyabakanze, mbona ba bantu bose barirutse, nsigara mpagaze aho ngaho Imana iraba nkiza ntago banyishe. Ariko icyo gihe hari umugambi wo kwica, kuko icyo gihe nabwo bagendaga batega abantu babica. Bigeze rero icyo gihe ngarutse handi twari tugeze, maze kugera icyo gihe ku itariki enye ngeze n'aha no kuri ya tariki eshanu no kuri esheshatu, ngumenye habaye kudeta. Ubwo nibwo hatangiye kuvuga induru, ubwo havugaga amasasu menshi hariya mu Kiyovu. Nibwo abanyepolitike bari bamaze kwicwa, Uwiringiye Imana agata n'abandi n'imiryango yabo. Hariya mu Kiyovu havugiraga amasasu menshi cyane.
ahubwo tube tubaho ngaho mu mazu abantu batangira kwihisha hanyuma uwo mugabo aza kubabwira ko habaye igisa na coup d'etat muratangira murahunga niki cyakurikiye aho ngaho mwagannye ntago twahunze wari guhungira hese nta buhungiro bwari buhari urumva barriere bari batangiye kuzishyiraho ahantu hose nta nahantu abantu bari guhungira habaho n'abantu barokotse n'abantu Imana yirindiye kuko nta buhungiro bwari buriho ubwo rero twebwe nge nagumye muri iyo nzu aho ngaho nari ndi muri uwo muryango ndibuka ko hashize umwanya mutoya numva hari umubyeyi wari utuye haruguru y'inzu y'uwo mugabo numva bamutsinza inyuma y'inzu bahise bamwica niko ka mbere nari mbonye umurambo uko nyine biraducanga dutangira nyine twese kumva yuko birangiye ubwo turaba ariko nge ngumaho mu nzu nyine abandi bo bajyaga hanze urumva bo twari turi kumwe bo ntago bahigwaga ariko nkibuka yuko ryaje mu nakubwiye ngo abakunda Imana byose bifataniza hamwe kubazanira ibyiza nge kuba naragiyeyo byanteye no kuhabona ubuhungiro kuko nta wundi muntu wazaga ngo yakirwe gihe rero kuko nari naharaye narahagumye ndibuka ko abana babo bagira gutya bajya babona umuntu aje ngo umututsaraje ngo umututsaraje bagataka bamututsa agasohoka yiruka ngiye bakajya bambwira ngo rata wowe uri mama wacu kuko nakundaga gukina n'abana najyaga mpura nabaho ngaho mu mbuga nyine bakanyita mama wabo twarakundanaga cyane n'abana ubwo rero abo bana babo bajya bavuga ngo rata wowe uri gumira hano rata wowe uri gumira hano uri mama wacu ariko ndi byo babonaga umuntu bagahita amenya ko ari umututsi bari bafite imyaka ingahe bari abana nko mu myaka irindwi hagati y'itandatu n'irindwi tudore umututsi kw'iyo myaka irindwi none se ko bari barabitojwe bari barabitojwe menya hari ukuntu bana bitozaga abana hari none ubwo ndahaguma mu gihe kiragera baza guhunga bahunga rero ndibuka twaricaye bandirimbira heza mu ijoro bari bazi ko nzapfa ariko mbere y'uko bagenda nibutse hari famiye imwe yaje ihahungiye ariko nayo itarahigwaga aho bari batuye menya hari ngo ibisasu byarahageraga baraza baza muri iyo famiye ndibuka ko uwo mugabo yambwiye igihe kimwe arambwira ngo ziko ngo bari kumbwira ngo nkwirukane ngo ariko ntago nkwirukane iyo famiye yaravuga iti wa mukuye hano bazamukwicana kandi nawe uzabigenderamo ariko we ntiyantanga nyine ntiyananyirukana noneho ahubwo bafata gahunda yo guhunga ubundi harabanje hahunga abagore n'abana babo n'abagabo nabo nyuma haraho baje kubona babona birakomeye barahunga icyo gihe rero bansezeraho bo bari bazi yuko birangiye yuko nyine ubwo ngomba gupfa ubundi rwari rwaraciwe yuko umututsi wese agomba gupfa tangije ngumaho ngaho yanzu baragenda bayinsigamo yanzu bayinsizemo ngumaho ngaho ndibuka hari abakobwa bari batuye aho ngaho naho muri karitsiye bari babiri umwe ari umuhutu kazi undi ari umututsi kazi bakajya bagira wagiye kimwe babaga ari abarokore bagera hanze ukabona barabivanga nk'abandi bose tubana muri iyo nzu ndibuka yuko icyo gihe ariko bandashaba abakobwa bataraza ngo tubane igihe cyaje kugera barandasa bansanze aho ngaho mu rugo ubundi njye ntabwo njye nigeze nihisha ntabwo nigeze nihisha nifuzaga urupfu nari naramaze kurwakira kuko hari abajandarume babaga hariya ku Muhima bari abarokore hari ukuntu rero abantu bari abarokore ba nyabyo bativangaga muri ibyo bintu ahubwo bageragezaga nk'uburyo bwo kuba bakiza abantu iyo babyabakundiraga abo bajandarume rero baraje baza kundeba bambwira amakuru bambwira yuko
ikitwa gakibuye hari ikarongi ko abantu baho babamaze nanga batabantu babamaze abantu bashizeho n'umuhutu usa n'umututsi bamurangije arambwa bati ntuzatekereze ko hari umuntu uzahabona babarangije ubwo nyine ngira kwiheba mutima urananirwa nange urupfunda rwakira numva singikeneye no kubaho ko numvise nagikeneye no kubaho numvaga se nzabaho muri iki gihugu mbeho ndi ngenyine bizamarira iki ko sinumvaga ukuntu umuntu ashobora kubaho ari umwe ngo bishoboke ntago nabyumvaga sinanabyakiraga ntangira rero gusenga narasengaga pe ntago nishushanyaga ntangira gusenga ndavuga ni Imana urupfunda rwakiriye nibashaka baze bankata intoki nibashaka bankata amano nibashaka bagende bakatagura ingingo barinde bampurahoza ntinzi kuko byagenda kose ndi buruhukire mu gituza cyawe naho ngaho numvaga nicyo kintu numvaga gisigaye ngasenga kiragiye twabwiraga Imana nkubwira mugenzi we ko uwumvaga Imana iri hafi yawe cyane numvaga Imana iri hafi yanjye cyane nkumva Imana iri kunyumva kuko ndibuka nabwiye Imana ari gena nayirahiye indahira imbere yayo cyo giye nyine bikomeye cyane kuko bagiraga n'ikintu cyo kuviyora abakobwa n'abagore ngewe rero nabwiye Imana ndasenga ndavuga ngo Mana niba nkorera ibyamfura mbi nkajya ngiye gutya nti n'ukuri kw'Imana ntago nzongera gukurikira ntago nakongera kugukurikira nibamviyora ntago nzongera kugukurikira nabwira ndabyemera ko banyica ariko urwo rupfu rubi ntarwo nshaka nubyemera nibabikora ntabwo uzaba uri Imana ntambaraga uzaba ufite nkajya mbwira Imana nti ntambaraga uzaba ufite ni kuko imbaraga zayo zigomba kugaragarira aha hantu ngo gutyo hari wowe wabonye wa viowe eh barabivugaga cyane eh barabivugaga kandi noneho naranabibonye ngiyewe senga Imana icyo gihe baje kutugabaho igitero haraza haje intera hamwe n'abajepe bafite imbunda n'amagrenade baravuga ngo bagiye kureba bari baze kwiyonzirima abakobwa baraza kwa kunina senga mvuga nti rero Mana ujye umfasha bazanyice ariko ntibazamviyore tangije koko Imana irabyumva irabikora baraje iryo joro barakomanga bakomanze ndebe mu kirahuri nsangana intera hamwe n'abajipe bafite imbunda bafite n'amagrenade ndiyeza ndavuga nti Mana umunsi wanjye n'uyu umfashe unyeze kiragiye twirindaga mu kugatona kanini e nta muntu wanatekerezaga nabi ntiwarebaga n'isazi nabi kukumvaga urupfu kuri hafi ndavuga nti Mana unyeze ubundi banyice nigire mu ijuru gira gutya ndakingura babakobwa ubwo baragiye bajya munsi y'igitanda ngewe ndakingura mpitamanika amaboko ndababwira ngo mumbabarire n'Imana imbabarire ubundi munyice nigire mu ijuru bambwira ijambo rikomeye naratangaye cyane buryo Imana iratangaje bambwira ijambo rikomeye barambwira ngo muroko ngo we batubwiye kuri umuntu w'Imana ngo nta muntu uri bugukoreho ngo batubwiye kuri umuntu w'Imana bansunikira imbere y'urugi rwakingukaga ruzi imbere bansunikira imbere y'urugi bajya gushaka abakobwa bagiye munsi y'igitanda barabafata barabajyana nanjye sigaraho ari mfite intera hamwe nayibonye nka cya gikona cya Eliya cya gipo bari kutubwira uti haza nima ari intera hamwe yari inshuti yawe yari iki bagiye kureba abakobwa bari munsi y'igitanda babakobwa barabajyanye noneho hakaba hari intera hamwe Imana yazanye nka cya gikona cya Eliya cya gikona cyagaburira Gerina Eliya nako bibiri y'ibivuga Eliya yagaburiwe n'igikona nanjye rero iyo ntera hamwe niba yari izi kwizangira umugore niba yari izi kwizabigenza gute nabonaga isa n'ibikora nk'aho yikorera
ariko ubwo nkajya nihera ngasenga Imana nkayibwira ngo iriya ntera hamwe yawe wazanye ni wibeshye ikaza ngo ije kunsambanya ntago nzabyemera iriya ntera hamwe yawe ubwo nahise nyigira y'Imana njya mbwira Imana ni nta kintu nigeze nyisaba ni wowe wayizanye nigira ikintu isabe kantera ibiba wirwaneho wirwaneho rwose nta intera hamwe singe wayizanye nta ruhare nabigizemo ikageza ikampa amafaranga yamagana amafaranga ubwo ariko nkayabika nkayabika ni nagira ikinambwira nzamusubiza amafaranga ye iyi nta na rimwe naryaga ndangije rero ubwo iyo ntera hamwe ikagiragira ikagimbwira naramubwiye nese niba abakobwa wabanyingiye bakabazana niko babatwaye babakobwa twari kumwe ati reka data aho twari turi bavugaga yuko bashaka abagore ubwo rero babajyanye hara bajyanye nyine ubwo bagaruka mu gitondo aho bakobwa ubwo rero mu kubajyana bagaruka mu gitondo se bakubwiye ko baraye baranye nabo bagabo bararanye baragiye babanywesha inzoga barabararana ubwo urumva Imana yo mu ijuru nkwiye kwishima yandi nza ko kaga burya hari ukuntu Imana yagiye duhagararaho cyane iyo ngeze aho gushima Imana aho ngaho numva Imana nyishima nivuye inyuma ko yakoze ikintu gikomeye umwana w'umuntu atankorera. Nari ntararaswa. Barandashe ku itariki 28 z'ukwa gatanu. Nibwo bandashe nari ndi kumwe n'abantu babiri b'abahutu. Abantu babiri batahigwaga. Duhagararanye gutya kuko nge ntihishaga. Sinzi ukuntu bene wabo kukurumba bari bamaze iminsi bandwaye bavuga ngo bazatworosa habyara Imana ko nge baranazaga bakavuga ngo isengwe ibyangombwa byawe biri ngo ese uri muntu ki nkabwa ni ngende umwana w'Imana bavuga ngo iranga muntu ya ntidore ngiye ariko icyo banyita cyo ni muragisanga mu iranga muntu ubwo ngubwo bakagenda nyine bakigendera ariko urumva bazaho batwibikiye kuko baravuga ngo bazatworosa habyara Imana nibamara kumuhamba ariko ntago bari bazi umugambi w'Imana kuri twe kuko bari bazi ko nta n'umwe uzasigara ubwo ngubwo kuri iyo tariki ya 28 nibwo bandashe ndi kumwe n'abo bantu bohereje isasu mu mutima Imana irari devi yari twara uko kuboko yahise yari twara uko kuboko ubu kuno kuboko barandashe kuno kuboko igufa riracika rimwe rya igice kimwe kijya hasi ikindi gisigara hejuru hasigaye nawe urabibona hasigaye haka kabiri k'inyuma ni ibintu bigaragara ni ibintu byigaragaza maze kuguca ndibuka barandashe nikubita hasi nikubise hasi ndavuga ni Yesu we ndapfuye none numva n'abantu baravuze ngo yongo wa murokore baramwishe disi kurumva iyo abantu barashe sasurira navuga n'abantu bahise babyumvaho muri karitsiye baravuga bati wa murokore baramwishe disi ko baranteruye banjyana ku gitanda banyaye ku gitanda ntangira kwiganyira mvuga nti mana we himba abantu nti bamugaje nkiri mutoya ubu ngubu sinzashaka umugabo ubu sinzabyara nta kintu na kimwe nzakora nta kintu nzimarira numva ntangiye kwiheba ubwo umuntu ncitse akaboko ndi umwana ubu ngubu nta kintu nzimarira ndangije ariko muri ubwo bwihebe numva umutima uhise umbwira undi mutima uraza urampumuriza ndavuga ngo aka kamwe gasigaye kazafata bibiliya n'indirimbo munye nzamuka imisozi manuka indi mvuga ubutumwa bwiza ngo abantu bajye bihana ko nibimuga bikorera Imana niyo gahunda nahise mfata ndangije rero genocide ibirakomeje irarimbanije nta hantu nigeze njya kwivuza ndibuka ko haba barambwiye ngo hari uwaje aravuga ngo banjyane hariya kuri kanjepe ngo baravuraga noneho baranzamura bangeje hano kuri uyu muhanda wa Kimicanga baravuga ngo mbese ngo yango nitumugezayo baramwica n'ubundi ni hahandi ntacyo nta kindi nagende n'ubundi agwe muri iriya nzu kuko naho nitumugezayo baramwica
ubwo ngubwo akaboko urumva ko katakoraga bafashe umushumi bazirikira hano ukuboko kukakomeze gutya ariko ubwo si ukuboko gusa kubera ko urumva n'imitsi yose yari yacitse nta gituza nagiraga sinaryama ubundi kugira ngo ndyame kwari uguhina matera yindi bakayinsegura hano inyuma nkajya ndyama nk'uwicaye haganishe kuko n'igituza cyari cyaragiye mbese narahababariye cyane ndangije rero nyuma ndibuka hari agakecuru kabaga aho ngaho imbere yaho ni iyo nzu nari ndimo yo kwansenga mungu kakajya kakamamagara ngo muroko ndikarame ngo ubungure ngo ugiye kuzapfugwa inyo ngo uko kuba ngo kuzaza mwinyo ngo zigende ngo zitambuke ngo zigere ku mutima ngo buranguza ngo ugiye kuzapfa ngo inyo zijojoba ku mutima ndavuga ni nta kibazo ikizima nuko nzapfa nkajya mu ijuru nturwo napfa rwose nungu ntago nitaye ku rwo napfa nitaye ku iherezo ryanjye aho najya nubaho najya niho ndi kureba ntago ndi kureba ku rupfu nshobora gupfa kuko urupfu rwose n'urupfu ndangije rero ngubwo bashyiraho mu nzu ndahabaye yanterahamwe ikajya ingaburira ariko hari n'undi muntu nawe wari utuye aho hafi sinyibibuka bajyaga bagira gutya banywa icyayi bakama muri uko kudashaka kwihisha ko njye ntago nashaka kwihisha nahoraga ntegereje nkanabitambika aho ngaho kugira ngo banyice ariko Imana yari mfiteho umugambi ndangije rero baragira bara ubwo ngubwo umukecuru akajya ambwira ngo we ngo uzapfugwa inyo ngo bura ngo zizagera ku mutima ngo hanyuma upfe ndamubwira ariko ntacyo ninapfa nzajya mu ijuru nticyo cyonyine ntinumva ngomba gupfa ariko nimpfa zajya mu ijuru ubwo mbaye aho ngaho ndarwaye ndarembye singira kirengera mfite agahinda kabanjye bishwe nari nararangije kuba impfubyi nibuka ababyeyi banjye nibuka abavandimwe nari mfite mama wankundaga cyane nari mfite mama wankundaga ku buryo mana hari ibyo umuntu yibuka kumva nyine ubuze icyerekezo cyabyo naho wabiherereza mu maparita agize umubiri w'umuntu ibibazo byacu jya ubura ahantu wabiherereza ukishakisha mu ngigo ese ibi bintu nabishyira mu yihe pariti koko mama yarankundaga ariko icyo gihe ku itariki enye nibwo twatandukanye ntazi ko ari bwo bwa nyuma nibwo natandukanye n'abavandimwe ntazi ko ari bwo bwa nyuma ndibuka we yanansezeyeho anampa n'umurage nawe atabizi nanjye ntabizi ko mama icyo gihe yaramperekeje arambwira ngo mwana wanjye ngo genda uwo Yesu wawe ngo azabane nawe ngo kandi ngo uzamubonere amata ku muhutu ku mutwa no ku mututsi nkumva ko nyine ni ibisanzwe nkumva nta kibazo ariko igihe cyarageze birashyika nyine urumva uwo munsi niwo twari tubonanye wa nyuma numvaga ariho wa nyuma sinari nzi ko ari bwo bwa nyuma pe iyo menya ko ari bwo bwa nyuma nanjye hari ijambo ryiza mba naramubwiye yenda nkanamushimira ko yambyaye ko yandeze ko yankundaga iyo mbimenya mba naramushimiye nanjye nkamusezeraho bwa nyuma buriya tugira intimba nyinshi uko mutubona buriya tugendana intimba urumva gutandukana n'umubyeyi umubyeyi ntiyarwaye abantu barishwe bishwe urw'agashinyaguro wa murumuna wanjye twabanaga nakubwiraga bambwiye urupfu yapfuye bamurikize ku kibuye hariya naho bishe abantu benshi cyane murumuna wanjye niho yari ari yari umwana wikundira imana yari n'umuririmbyi ku kiliziya arangije rero bagiye kwihisha mu cyumba cy'abapadiri bo ngo niho uko babigenje bagiraga ngo bafataga ibitusu bakabishyiraho esanse bakanyuza mu kirahuri bakabatwika barimo imbere bari barabatwitse rero babicira muri ibyo byumba we ntiyapfa ahubwo arashya ashya igice cyo hepfo ngo yari amaze kubura igice cyo hepfo
ubwo rero namakuru nari mfite bamuhambye ari muzima nayo namakuru Imana yanyihereye twahuye n'umuntu warunze aransuhuza nibwo mbwiye ngo yarafungiye muri gereza yo kukibuye arambwira ati noneho tuganira ibyo kukirize arambwira ati nitwegwe twajya gushyingura abantu bahari akukirize ndavuga nti ese nta mukobwa wonye mu meza gutya na gutya na warashakisha arambwira ati desa tubona aramonye atahubwo ngo twanamuhambye ari muzima urumva ntabwo yari yashizemo umwuka ntabwo bitworoheye ubuzima bwacu naho Imana yonyine n'abandi twe ntabwo bitworoheye cyakora turiho kubera Imana ndashima Imana yarandinze ndashima nubwo naje no kugira n'ihungabana na nyuma y'ibyo naje kugira ihungabana numva sinzashaka umugabo numva sinzabyara mbese nabyara umwana nkamwereka nde numvise na nakora ubukwe nkabwereka nde numva ibyo ngibyo bintera ihungabana nza kugira rero nza gufata umwanzuro yuko ntazashaka ntazanabyara ariko kubwo umugambi w'Imana naje gushaka ndanabyara mfite urugo mfite abana mfite umuryango kandi nakomeje kwibuka niyubaka buriya baduhaye intego nziza ivuga ngo twibuke twiyubaka nanjye nafashe umugambi wo kwiyubaka numva nakiriye kubaho muri ubwo buryo ariko ndavuga nti kubaho ngomba kubaho ngomba kubaho ubu nanjye niyo ntego nafashe sinzi iminsi nzabamara mu isi ariko numva nanjye ngomba kuba ngafasha abandi kubaka iki gihugu byoroshye ntabwo byoroshye biragoye hanyuma wamaze iminsi ngahe urwaye barakurashe waje kubona ubutabazi gute cyangwa se waje kwivuza ute nta butabazi nigeze mbona kuko icyo gihe nakubwiraga yuko bari banjyanye kuri kanjepe bakangarura barantangiriye baravuga ati ntiyagenda ngo agaruke ubwo naragiye ndiryamira nta na spirine nigezemo Imana irashoboye sinzi icyo Imana yashaka kunyigisha Imana irashoboye sinzi impamvu yemeye yuko ari njyewe bikorerwaho ariko Imana irashoboye rya gufi Imana yarariteranije irariteranya kano kaboko ndagakoresha kandi igufa numva nta kibazo yego urumva umuntu muzima n'uwamugaye ntabwo babari kimwe ariko numva narabyakiriye kandi Imana iramfasha wa musirikare cyangwa se wajyanira hamwe mwaje gutandukana bigenze bite ubwo yakomezaga iza ikansura ikagenda incungisha ijisho si ukuba ko yandengeraga ntabwo yigeze indengera kwa kunanu bahishaga abantu oya noneho igihe kigeze rero kuko ngo yajyaga abwira na mushiki we abagore babo n'abana bari barabahungishije ngo amasasu ngo atazabafata igeze n'igihe abwira mushiki we wari uhari aramubwira ngo uriya murokore ntakanywa amazi ngo mujye mumuha aragenda nzana igikombe cyane tu barasahuraga hariya ku giseleziyani bari bafite ibintu bari bafite amata bari bafite imyambaro ko ndibuka icyo gihe nta nubwo bamesaga amashuka bakuraga ishuka agatwika agashyiraho ayandi bari barasahuye ibintu bikomeye arangije rero ubwo umugore n'abana bari barahunze asigana na mushiki we akajya abwira mushiki we ngo sinkanywa amazi muriya murakora ntakanywa amazi mujye mutekera icyayi bakantekera amazi muri terimusi bakayanzanira yarampaye nito
ntago nigeze mbaho nabi ntago nigeze mbaho nabi muri genocide ntago nabayeho nabi ibinkwiriye narabibonaga ubwo rero mu gutandukana uko warumbajije ya inkotanyi zimaze gufata Kigali inkotanyi zimaze gufata Kigali ku itariki enye ndibuka mu gitondo kare cyane nibwo twahise twumva ko Kigali yabohojwe hanyuma baragira ubwo aho twaye turi mu kimicanga ubwo tukajya turebera mu madirishya ariko hagataho Kigali maze kubohozwa ku itariki ako ni ku itariki enye ubwo ngubwo kuko hari mu ijoro ariko byarenze ku itariki eshatu hari nyuma ya saa sita nibwo bose batangiye barahunga bahunze ubundi yutahungaga barakujyanaga bara iyo utabihishaga barakujyanaga urumva yenda bari kunjyana bakangira umugore wabo bari kunjyana se cyangwa bakanyicira mu nzira ubwo baragiye barahunga ngiye ndagenda nitsimba ahantu hagiye nitsimba ahantu ku rugo rw'umuntu umwe nuko ntabwo kuri urwo rugo kugeraho nkumva umutima urananiwe nkayo bibitekerezo nzira yacu ni umusaraba hari igihe bigeraho kumva birakunaniye ubwo rero njyewe naragiye ndihisha ndabihisha baragenda kugira ngo batanjyana mu gitondo nibwo inkotanyi zari zimaze kubohoza uyu mujyi wose abandi bose birutse bahunze ubwo zaradufashe zitujyana hariya muri village muri SOS na urumva na bya bikomere nari mfite na kwa koko kwari kutarakira kuko kwari kwaracitse ngenda na hariho umushumi hano sinzi uko Imana niyo yagiye guteranya kurambuka ntago nivuje nta muntu ari kubona wari kumvura ari kumukura hese ntawe nari kubona na nubwo nari kubasha kugenda kwivuza nari kunyura hese ariko Imana irabikora kugira ngo inyereke imbaraga zayo ubwo rero bo bamaze kugenda twebwe inkotanyi zaradufashe seba sidukuyemo turagenda tumara iminsi ibiri hariya SOS turagaruka tutangira ubuzima bw'upfubyi nyine ubu kuko ariko byari bigenze nta kundi nari kubigenza nta kundi nari kubigenza genocide kirangira wigeze ujya ku Kibuye ahantu mwari mutuye wasize ababyeyi n'icyo gihe kimara kurangira imaze kurangira nagiyeyo ngerayo ndibuka ko harundi mwana twari turi mu kigero kimwe twamanukanye muri bisi na afite ikibazo nk'icyanjye ariko tugenda twibaza tutese nitugerayo turarara hehe nitujye kurara mu mazu y'abantu babaye intera hamwe nyine nabyo twumva biduteye ubwoba ariko umuntu yaravuga ngo reka njye kureba ko hari umuntu wanjye n'umwe nabonayo turagenda tugezeyo nyine dusanga barabamaze uko umubyeyi umwe araducumbikira basurigarukira twigarukira I Kigali Kibuye nyine byanteye ko gusa n'ugize n'uzinutswe icyo gihe kuko naravugaga kuko bajyaga banambwira ngo bampe akazi kandi keza genocide ikirangira ariko nkumva sinashobora kuhaba numva niba bambwira ngo kanakuriya niwe wahisha abawe kanakuriya ndabana njye ndishakira ubugingo reka nigendere njye I Kigali umujyi wa Kigali wamo abantu benshi wamo utuntu twinshi ushobora kuguhuza bukira nihitiramo gutyo kwiyizira ndabyanga umugabo gufata icyemezo cyo kujya kubana n'umugabo byo byaje koroha subwo oya njyewe byaratinze kuko mwihungabana nari mfite ihungabana rikomeye mfite intimba y'imbere nagiraga intimba y'imbere ko ndibuka hari igihe najyaga mva hariya mu mujyi twatekaga taxi igera hariya Kimicanga nkicara muri bisi ngatekereza hakaba igihe
mba nkanuye gutya ariko mu bitekerezo nsinziriye nkikanga niba bisi yajyaga Kacyiru nkikanga yangijeje Kacyiru bavuga ati nimuvemo kandi nagomba kuba nasigaye kimicanga ubwo najya gukanguka nasaga ntukangutse ngasanga amarira nyine hose yatembye ubwo buzima nyine nabo bayemo ko guhungabana gutyo nuko ariko mbubamo nyuma yaho numva ndabyakire numva ndiyakire ngomba kubaho pe ndahaguruka nyine nshaka uburyo bwo kubaho kuko nyuma yaho urumva sinari narangije kwiga naragiye ndimenya ndiga narize ndiga ndangiza secondaire Wari kudusangiza n'ubundi ubwo nyuma ya Jenoside kutubwira uti twibuke twiyubaka we mukibuka wiyubaka wari kutubwira uko wagiye kwiga secondaire waje kuyiga rero nyine ubaho mu buzima kugera amagenga ya ngaya turaza no kureba nimba hari ingaruka ubana nazo uretse agahinda wenda kukura abavandimwe cyangwa nimba hari nk'izindi ushobora kubana nazo ubona nyine nabuga utekereza ukumva imbaraga zigukuwe mu mubiri urumva nabonye ko nyine ngomba kubaho niko ngomba kubaho mbona Imana yagennye ko ngomba kubaho numva kubaho kandi nkazabaho ngambirira kubaho ndi umugabo nubwo ndi umugore ariko hari ukuntu umuntu aba umugabo mu mutima mva ngambirira kubaho ngomba kwigira ndiga ndakora nyuma rero ryahungabana ryo kuba ryo guheranwa n'agahinda niryo ryantegekaga yuko ntagomba gushaka umugabo nabane se nashaka umugabo ubukwe nkabwerekande se nabyara umwana k'umuntu ajyana abana iwabo nazaberekande ese abana nazabyara bambajije ngo ababyeyi bawe babahe nababwira ngo iki cyo kikantera reka bihungabana naryo nabanye naryo rinyemeza yuko bitari ngombwa kumushaka kandi koko nabana baranabimbajije na maze kugira abana bamaze guca kenge ariko ari batoye bajya gahambaza ngo ariko mama ngo wowe ntago ugira papa wawe na mama wawe unese ngo kandi bafite ba papa na ba mama ngo wowe babaheye ko nyango ariko se ubundi mama ubundi ntugiri wanyu tayi utwereke wanyu ngwe se ngo wa papa turahazi ngo none se ngo wowe ngo ntugiri wanyu akira ndi bukije kimwe narababwiye nti noneho nzabajyanayo naragiye ndi kukibuye ndagenda ndabereka mbereka ku matongo ndabwiye ngo wacu hari hariya kandi koko kuva iki gihe bana habona hago bongiye kumbaza ngo wanyu ni hehe bahise babyakira hanyuma kwa kuboko wavuze uti ndagukorana bijya bikunda neza nagire ingaruka zakuhura nazo Imana ijye ndinda ngiye mbona ari uburinzi bw'Imana Imana ijye ndinda meze ikurinde nyirango bwashize bari babonye ikiganiro twajyanye utarakibonye arebere kuri iki ngiki turi kuvuga ko n'umuntu rwaje umwana ukenera urushinge ₹1520 buri kwezi cyangwa se buri byumweru bitatu nanone ukabona bikugoye kubibereho toroshye nyirango batarebye ya kiganiro cyashize akabona iki ngiki afite ubushobozi nanone sinabara kuvuga ngo agufashe ase abanyarwanda bavuga ngo nugufatana amaboko bajye badufata no mu mugongo n'undi umuntu yapfushije bamufata mu mugongo no muri iki gihe mu minsi nk'iyi ngiyi kandi ntabwo byakagombye kuba muri iyi minsi gusa bakagombye kujya badufata mu mugongo kuko twahuye n'ingorane baba ari abo duturanye baba ari abo tubana mu buzima bwa buri munsi dushaka imibereho abantu bari bakwiye kutugirira impuhwe bakajya batugirira urukundo ikibazo ni uko hari bamwe na bamwe si bose ubona bakomeza urwango ka
hariho n'abakomeza urwango nk'uko ubona nibereye ahangaha hari utuntu mba nibereyemo ngo nibereho n'abana babeho kajyona abantu bagufitiye urwango bari bakwiye kujya babireka bakagira imana yashimye ko tubaho bari bakwiye kujya babireka ko dufite buriya dufite umuyobozi mwiza perezida wacu buriya ni umubyeyi imana yaremeye abanyarwanda yeburiya ni umuntu abantu bamuvuga nabi sinzi numva sinzi ukuntu imitima yabo imeze ariko nawe yarabivuga nta wakundwa na bose nta muntu atakamiye icyiza ni uko abamuvuga neza aribo benshi nta muntu atakamiye n'abamuvuga nabi nabo bari bakwiye kubireka ko nta muntu atakamiye yaraje bwa mbere mu bikomere twari dufite mu matongo bamaze kugera mu gihugu igihugu cyarasahuwe cyarabaye amatongo urabona icyo gihe n'abakozi banakoraga badahembwa nyuma ya jenoside buriya abakozi bahembwaga leta y'ubumwe imaze kujyaho abakozi bahembwaga ibiryo nta mafaranga yari ari mu gihugu ibintu byose igihugu bari baragisahuye ariko umubyeyi yakora ibishoboka byose akoresheje imbaraga z'abanyarwanda twigisha kubana nibwo bazanye ubumwe n'ubwiyunge badutoza ubumwe n'ubwiyunge gihe icyo kintu njya nkimushimira cyane hirya y'umuntu ubwiyunge nta muntu atakamiye yavuga ati abanyarwanda bagomba kuva muri nyakatsi ntabwo yigeze arobanura yazana agira inka yatanga inka ngo abana b'abanyarwanda banywa amata ntawe arobanura na n'uyu munsi wa none abana b'abanyarwanda baranywa amata bagenerwa na perezida wa repubulika mba numva rero ibyo bintu ntabwo abantu tuba dukwiye kubyirengagiza abana b'abanyarwanda baranywa amata bikamubabaza niyo abonye hari aho batayabahaye mu buryo bukwira bwa ati kuki mwebwe mushisha abana bakananuka ntabwo arobanura rero njyewe rero njya mbimushimira cyane abantu rero bakagombye kureka tukagera ikirenge muke tugakundana tukubahana ubundi tugahozanya abantu bakagombye kutugirira impuhwe kuko twararenganye twababariye mu isi twababariye muri iki gihugu abantu bakagombye kutugirira impuhwe bakatugira impuhwe bakadukunda natwe bakatubona ko turi nk'abandi bantu kuko hari n'igihe kigera muri ibi bihe nk'ibi ngibi aho ukabona abantu batugiriye urwango bijya bibaho ujya wumva ko hamwe na hamwe hari n'aho bajya bica abantu cyangwa bagatema inka bagatema insina utemye insina nawe yagutema utema inka nawe yagutema cyane ikimenyetso kikwereka ko wenda aba yagushatse akabura uburyo yakubona akora igikorwa kibabaje gisimbuye bimwe yari kugukorera bari bakwiye kureka tukabana amahoro ubundi tugafatanya kubaka iki gihugu ko inkotanyi zakoze ibikomeye zimaze kubohora igihugu mu banyepolitike babi kuko buriya politike mbi niyo yoretse u Rwanda niyo yoretse abanyarwanda bari bakwiye rero kureka tukabana neza kugira ngo bitazongera ukundi ubundi ntabwo bikwiye kongera dufashe ingamba abanyarwanda ari abiciwe ari n'imiryango y'abishe kandi n'abishe baracyahari barahari turanabana hari abafunguwe bemeye ibyaha barafungurwa basaba imbabazi barafungurwa twakagombye kubana neza amahoro tukubaka igihugu cyacu nubwo twebwe twahigwaga nta kintu bashobora gukora kugira ngo imitima yacu igire umunezero imitima yacu ihorana umubabaro abasenga turakomeza tugasenga imana ikaturengera ikajya igenda itwomora umunsi ku wundi tukabona burakeye ikaduha gushibuka ikaduha abana ariko ibyo ari byo byose intimba turayihorana sinakwibagirwa yuko navukijwe ababyeyi nari ngikeneye kubagira ntago nakwibagirwa yuko navukijwe abavandimwe ari abakuru ari abatoya barapfuye abo bato bose tugenda tubibuka ababyeyi bacu turabibuka twibuka abaturanyi
tukibuka abana twiganye ntago turibuka twibuka byinshi ariko tukubaha umubyeyi wacu tukamwumvira umuco mwiza dutoza wo kwiyunga no kubana kandi tukumva twagera ikirenge muke buriya ni kitegererezo cyiza dufite perezida ni kitegererezo cyiza rwose pe nge namwita bandebereho amusa ati mu ndebereho numva ntacyo twamunenga nge kurwange n'uruhande ntacyo namunenga kandi abadakwiye kumunenga twakagombye kuba benshi niyo mpamvu navuze nti nta ukundwa na bose ariko reka abo tumukunda turi benshi bari abakeya ntibashaka kutuganza ngo bari abake ibyaba ari byo bigaragara abamwanga kuko tuvuga ko ari bakeya ariko nyamara abamwanga ibyabo ni byo bigaragara kurusha twe tuvuga ko tumukunda natwe rero tumukunda tujye tuganzisha ibyo tumukundira ibi bavuga ko bamwangira dukwiye kumukundira kandi tuka nk'inkotanyi buriya zarakoze cyane zabohoje igihugu buryo umunyarwanda wese yakagombye nayo kubaha inkotanyi inkotanyi nazo zaje zigikotanyi ziza zuba zihuza abanyarwanda nazo zaje zije kurinda u Rwanda n'uyu munsi wa none baracyafite umuco mwiza ubundi baje barwanya ikibi hari ibibi byari biri muri uru Rwanda ari nabyo byabateye guhaguruka bagafata intwaro kugira ngo baharanire uburenganzira bw'abanyarwanda buriya babaye ibitambo by'abanyarwanda benshi nabo nibubahwe inkotanyi nizubahwe ni ukuri abanyarwanda kandi twumve yuko tugomba guterurira hamwe tukubaka igihugu cyacu amacakubiri ntacyo yatumarira twabonye uburyo amacakubiri ari mabi twabonye uburyo abantu babaho nabi twabonye uburyo amacakubiri yoreka igihugu ngira ngo nubwo twebwe batwiciye natwe nyine bakatugirira nabi ariko no ku ruhande rw'abatarahigwaga hari abagiye bababazwa barababajwe baragira icyo gihe urumva inzara yo ntiyari kubura ku n'ubukene buje mu gihugu nabo byagomba kubagiraho ingaruka buriya byagize n'ingaruka ku gihugu cyose niyo mpamvu rero twakagombye kubirwanya tukabyibagirwa burundu kandi tukigisha urubyiruko rwari rukwiye kwigishwa kandi bigahera iwacu mu miryango itangaje hari igihe uhura n'urubyiruko kareba imitekerereze ye imyumvire ye ugasanga nyine arafite ya ngengabitekerezo kandi nyamara ugasanga anavutse nyuma ya jenoside ukibaza bino bintu yabikuye he abyigishwa nande bivuze ko mu miryango rero mu babyeyi mu gihugu gikorewe ibishoboka byose ariko bivuze ko tugifite ababyeyi babi bakigisha abana ububi bwabo bakazamuka bakuzanye bwabo bw'ababyeyi kuko harimo abana usanga bafite ingengabitekerezo kandi ugasanga ni wa mwana wavutse nyuma ya jenoside ukibaza ayivoma rero uko byagenda kose ayivoma mu babyeyi be ababyeyi nibigisha abana neza bareke kuba nimba uri na mubi bituma ibibi byawe bishyira mu bana barimo barahemukira abana ko nibuka hari umugabo umwe ngo yabwiye abana be abonye jenoside uburyo byari bimeze ugabwira abana be ngo ntihakagire umwana wanjye uzashaka umututsi kazi ngo rwose no kubana n'umututsi bana banjye niba ari itegeko niba ari ikiganiro niba ari ikizi nzi ukuntu nabyita arabihanangiriza ni nk'umuhanano yabahanaga arabihanangiriza ngo ntihakagire umwana we uzashaka umututsi kazi ubwo rero urumva mene ibyo ngibyo ni imbuto mbi z'amacakubiri kandi ataragize ikintu atumarira hari ibintu niba hari no muri gahunda nziza nyakubahwa perezida yashyizeho yubaka igihugu gahunda ya Ndi Umunyarwanda buriya nayo ni gahunda nziza idufasha kandi pe natwe abakomeretse turabyakira natwe abakomeretse abiciwe turabyakira ukumva ko ugomba kubana n'umunyarwanda nk'undi nta mitima mu mibi dufite yo kuba twavuga ngo
hari abantu batugiriye gutya twiciwe bimeze gutya oya simpfe ngo ni nuko ngiyewe ndi umukristo ariko nutari umukristo nutarakijijwe byakagombye kumureba tuka nk'abanyarwanda tugafata ingamba tukavuga ngo tugiye kubaka igihugu cyacu twigire nk'uko nyakubahwa ahora abitwigisha umuntu agaharanira kwigira tugaca umuco w'ubunebwe buriya nge ntago ndi umunyepolitike ariko hari ibintu njya mbona hirya no hino nkumva ndababaye ugasanga abantu barirwa biciye mu tubari abagore abagabo baranywa basinze hari ubuntu bw'ubuyoga banywa bubamenagura umutwe barangiza nabo ubwabo bagasubiranamo bakamenagurana imitwe usamba ukaniyongera rego uzi bisamba uri hubu ziki bisamba biri kwica abantu kuva muri kwa kudakora twakagombye rero kumva umuhanano wa nyakubahwa perezida umubyeyi wacu buri muntu wese burya nta muntu wabura icyo akora tugakora tukigisha urubyiruko gukora kuko ngewe intambwe natengira ngo n'ubushize narabikubwiye niyo gukora ntabwo naremeye nubwo nize nirwanyeho ndiga rwose ndavuga nti ntago nzabimbwa ariko mu gihe ntafite akazi ndiyemera ngakora capati ngakora amandazi kandi ubu ngubu uzi ukuntu Imana buri itanga umugisha nk'ubungubu ushobora kugira gutyo ushobora kuba waje kubw'umugambi w'Imana hakaba umuntu hariya wikenereye umukozi w'inyangamugayo nkumva umuntu arahamagaye ati va muri ayo macapati uze kwihera akazi cyangwa se ukabona umuntu ukeneye amacapati menshi nimba wakoraga 20 ku munsi akubwira ati nkeneye amacapati 500 ibyo byose rero iyo twahagurutse tugakora burya Imana ibidufashirizamo Imana ishaka ko duhaguruka tugakora Imana ishaka guko noneho n'umubyeyi wacu nawe nicyo yifuza iyo umuntu ari abantu berwa mu tubari noneho urubyiruko nabwo biyehura muri ubwo buyoga ugasanga umuntu w'umusore w'inkumi barimo baragwira inzira basinze ntibari kandi ashobora guca bugufi agakora sinakubwiye se ko ubu ngubu niga nikora tunutuntu rangiza nkigira kwiga kandi bituma ntasaza no mu mutwe tuma nasaza mu mutwe kandi burya nta muntu ukinasenga nta muntu ukinayiga burya n'ujya ubona umuntu asenga ujya umwuba n'ujya ubona umuntu yiga ujya umwuba kuko ntawe ukinasenga nta n'ukinayiga ubwo rero abantu nibareke dukore nibareke duhindure ingamba dukundane ubwo businzi buhagarare ubwo bujura buhagarare umuntu abantu baricana kubera ubujura kazaga gutera icyuma ngo atware utwawe uwo muvumo warukwiye kugendana n'ibyahise kagena n'ibyahise rwose iki gihe turimo ntago bidukwiye byari bikwiye kugenda nk'ibyahise cyane urubyiruko kandi ababyeyi natwe dufata ingamba zo kwigisha abana mu miryango kandi nitumara ku ubwacu dukwiye kuba bazima tukagira indangagaciro z'abantu bazima izo ndangagaciro nizo n'abana bacu bazajya batuvomaho kumwana ntago azamvomaho icyo nanjye ntagira ubu nimbwira umwana wanjye ntukwiye gukunda kwiga andeberaho hari uburyo niga ngana gutya nawe akandeberaho bizanyorohera cyane kumutoza uwo muco ibi biroroha cyane ubwo rero abanyarwanda nibareke twibuke twiyubaka kandi kwibuka bibi bya buri wese nubwo twebwe ari ibyacu twe twiciwe abacu ariko n'abandi badufashe kwibuka hari bamwe barabaturanyi babo abandi bari barabagiriye neza kuko umuryango nyarwanda bagiriranaga neza bataratubiwe amayo macakubiri babyibuke bareke duterure hamwe twubaka igihugu twese dufatanye kwibuka ibyabaye dufatanye kwibuka abanyarwanda inzirakarengane zapfuye ibyo bintu tubihe agaciro igihugu cyacu kizaba kizima ntitujye tubyibuka kandi tugafatana mu mugongo tugafashanya nibadusure nibatwegere badusure baduhumurize ufite icyo aturushije aduhe kuko harabasizwe iheruheru badafite ikintu bafite muri iki gihe hari ababyeyi bamariwe imiryango umuntu akaba asigaye wenyine ababitwa intwaza intwaza zikurikiranwe zifashwe kuko bamariwe abana bamarirwa abo bashakanye urumva bari bakwiye kwiga.
umuryango nyarwanda ukaba muzima. Nukuri ndashimira perezida wacu cyane ngashimira inkotanyi. Okay, urakoze cyane, reka tubashimire kandi tubihanganishe. Nari mbashimiye kubwo umwanya mwaduhaye kuganira no kuganiriza abadukurikiye. Reka mbihanganishe muri ibi bihe turimo bitoroshye. Nihanganisha n'undi wawe wese uremerewe n'iki gihe ariko tutabashije kuganira. Imana imworohereze. Abadukurikiye rero bumvaga kino kiganiro murashobora kumva yagwa ku kazi. Munashobora kumva yanagushyigikira gukajya gukora capati nyinshi. Birashoboka cyangwa se n'inama n'ubujyanama busanzwe kuganiriza. Nabyo babishkenewe dukenera abantu. Byajya bavanga Imana y'abantu n'abantu. Abantu bo turabakenera uko byagenda kose. Niyo mpamvu mushobora kuduha nimero yanyu wabakenera akaba yababona byoroshye. 0 7 8 2 8 2 2 0 7 8 2 8 2 2 Murakoze cyane abari badukurikiye, murakoze namwe. Imana ibahe umugisha utameze neza kubera ibihe. Navuze ngo Imana igukomeze kandi wihangane. Nasenge utarababarira usaba Imana iguhe umutima wo kubabarira, utarasaba imbabazi nawe usaba Imana iguhe umutima wo gusaba imbabazi no guca bugufi no kwicuza no kwihana. Undi twubaka u Rwanda ruzira umwaga. Murakoze cyane.